tata kubita gasopo. Hey. Ha, rapian. Ha. Kuiko da kumusozi. Oh. Voye safas. Kwaye tetera. Yendumbire nabasigaye basi. Ha. Umba. Hanikiniki pa. Yesu ashimwe cyane amahoro y'Imana mwese mudukurikira buri munsi. Turabashimiye mwese mwakoze subscribe kugira ngo notification ikomeze bageraho gitondo n'ikigoroba amanywa n'ijoro. Ndabashimiye mwe mutubanye bwa mbere nifuza ko mukora subscribe, share na link kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze kwaguka kandi ubutumwa bwiza bukomeze kugera hose. Ndifuza ko buri muntu wese utumanye bwa mbere agira amatsiko agakora subscribe kandi akabisharinga bagenzi kuko ibyo kurya by'ubugingo bigombe bisangira nk'uko dusangira ibyo kurya by'umubiri. Ndifuza ko ukibikunda uhita ukora link kugira ngo Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Uyu mwanya rero nk'uko mubibonye turangaha dusuye abantu umukozi w'Imana, hari umuntu turi kumwe ugiye kutubwira amagambo y'Imana. Ndabifuza mwese kugira ngo mukurikire nk'uko musanzwe mu bisine ingabire mu kamerezi Francine muri kuvugana kuzina ry'umugisha ni mu mabresi. Uko narindi babwiye rero maze kumenya mbere y'uko dutangira ndagira ngo twakire abantu twasuye babanze batwibwire. Banyita Munyazo Jean Damascene. Ubutumwa tuvuga ni ubwa nyuma bwanditswe mu byahishuwe 13:6 bwanditswe mu byahishuwe 3:10 aho ngaho nibwo butumwa tuvuga. Avuga ko igihe cyacu kirangiye, Pawulo yavuze tugeze ku nyamaswa ya 3 cya gihe Imana ivuga ko izaza kuyimura byaraje. Handi avuga ngo icyo gihe iyo minsi itaza kugabanywa ntihazaga kuzarokoka n'umwe. Handi avuga ngo n'intore icyo gihe ngo nibwo benshi bazasubira inyuma. Igihe tugezemo ni ikintwarane intwari zinaniwe. Igihe tugezemo tugeze cya gihe Yesu yavugaga ngo bazabanga nk'uko banyanze kandi akavuga ngo ushaka kunkurikira yiyanjye kuko abenshi baje bakurikiye imitsima. Ndetse Bibiliya ikavuga ngo bahari benshi ngo nababwira ngo bari hariya ntimukajyeyo bazaba bigisha ibihwanye n'irari ryabo. Igihe tugezemo muzakurikire. Abantu bari kugenda bashaka aho bababwira ko bahawe diplome na visa, abandi ngo bahawe amazu ndetse mu murwa. Aho ngo niho hari inyigisho zibaryoheye, aho niho tugeze. Ariko abanyabwenge bazarabagirana bashaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kandi bakaba bazi neza ko igihe tugezemo ari igihe gikomeye, atari igihe cyo kuba kurya no kunywa. Igihe cyo kurya no kunywa biri Babuloni, ariko i Babuloni nta biryo byacu bihari. Imana ibahe umugisha. Tugiye kwakira undi muntu, uyu undi muntu nawe muri ku ruhande nawe atwibwire uri hirya. Nanjye nejejwe nuko mwadusuye. Nanjye nkunda Imana, akunda ijambo. Ni ukuri nkaba nezerewe cyane, nkanezerwa abana b'abantu bansuye, nkanezwa n'Uwiteka batugendereye. Imana imahane umugisha twese hamwe. Amazina yitwa Mukashema Suzana, yakaba ari umufasha wanjye. Ubwo twa dufite abana 6. Je abakurikira Ifunguro TV, amahoro y'Imana n'abane namwe. Mu by'ukuri tunejejwe n'Imana umutima wacu yuko ihora iri kumwe natwe kandi ikatubera ingabo ikingira. Nize ibyo mu magambo rero, amazina ni Munyaneza Eric, nkaba ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana 3. Uyu ni we madamu wanjye, ibindi mwama duha n'umugisha. Turabashimiye mwese turi kumwe uyu mwanya.
turashimira cyane kameramani wacu Adrien Imana nawe umugisha kandi n'ibyo mwikaze mwese turabatire kuri Funguro TV rero n'abadukurikiye nimugubwe neza amahoro y'Imana bane nawe mbere yuko twakira ubutumwa bukomeye tujye kwakira muri uyu mwanya nkuko bisanzwe nkuko mubizi nasezeranye namwe ko nzajya mbanza ngasengera ibyo tugiye kumva kugira ngo biryohere imitima yacu ndagira ngo dusenge Imana kugira ngo ibane nawe Tata wa twese mwiza utanga ubugingo mana y'Imana ubu twemereye kugera aha ngaha duciye mu misozi itandukanye ubu twemereye kuvuga izina ryawe utumye tubyuka tukabumbura iminwa bikemera watumye dutera intambwe tukavuga tukagenda bikemera uhimbarizwe neza n'ubuntu bwawe turagushimiye kuko uri Imana idahinduka haleluya tugushimiye kuri Imana itagira urukwigira tugushimiye kuko uri Imana ishobora haleluya tugushimiye kukururumuye tugushimiye kuri itabaza tugushimiye kuri igiti cy'inganzamakuru tugushimiye kuri ubugamo bw'umugaru tugushimiye kuri umwami w'amahoro ingoma yawe ni amahoro rwami rwawe ni bwiza turagushimiye rero himbarizwe neza n'ubuntu bwawe bwinshi tujye kumva amagambo yawe tujye kuganira ku byo kurya byawe tujye kumva ibyo woherereje uyu musaza kutubwira ibyo wasize ku mutima wo kugira ngo atubwire ibyo washatse kabwira isi yose ibyo washatse kabwira abantu bose ndagushimiye kuri Imana ibizi ndagushimiye kuri Imana imwemereye ndagushimiye kuri Imana imukinguriye ndagushimiye kuri Imana imuhaye umwanya ndagushimiye kuri Imana ivuga bikaba ndagushimiye kuri Imana itegeka bigakomera nyemerera mwana umuhagarareho mwambike imbaraga abantu bose bagiye kudukurikira bagiye kumva aya magambo bagiye kumva ubutumwa bahindurwe n'umuburo y'Uwiteka kuko Uwiteka atagaranizwa no gukora ku munyabyaha ahubwo umunyabyaha nagirimba nasaba imbabazi imbere y'Imana azababarirwa urakoze kora kujye kubana natwe hereza abantu turi kumwe kugira ngo abanyembaraga batazabona icyo bireguza buri Imana atoranyije abaswa kugira ngo abanyabwenge batazabona icyo bavuga ushinga kubera kwemeye kubutumwa bwiza buca muri twe izina ry'Imana ntabwo cyubahiro ngo bana ko twese kandi ufite ku muntu wese ugukeneye bisabye Imana nizeye mu zina rya Yesu Kristo yego nshuti zacu bakunze bakurikiye Funguro TV buri munsi turagira ngo tubwire tubibutse ko tugiye kumva ubutumwa bukomeye Imana yahereje uyu musaza kugira ngo atubwire ndagira ngo rero tubahe umwanya mwese mufate umwanya mukurikire ubu butumwa mukurikire aya magambo binyuze mu ijambo ry'Imana binyuze mu byo uyu musaza atubwiye agiye kutubwira buri wese afashwe nabyo karibu mwese mwikurikiranire Yesu niyamanitse twari n'ubushobozi umuntu urongera kuvuga iryo zina turamwica turashaka ko mugomba kutuyoboka nitwebwe dutegeka isi kambanze nzaburi benshi izina rya Yesu iri bendera rya Yesu riramanitswe fate n'imyaka uriya ni mwene wanyu ni Samusoni twaramwisha kwakoze inama turishima turi kumwogosha uyu ni Dawidi nawe twaramunesheje igihe yarongaga umugore we Uriya agafata akicisha Uriya akafata umugore we urongera kuvuga izina rya Yesu turamwita turashaka ko babwira amategeko yacu n'atatu itegeko rya mbere
kugira ngo umugore n'abana bakubahe uzakubitira imbere. Itegeko rya kabiri ntukanyure ku rugo rw'umupfakazi utamuhaje icyatumye umupfakazi. Itegeko rya gatatu ntukarategeze ku kabari. Muri kutwumva turashaka ko reka mbanze indirimbo y'igihugu. Iyi ndirimbo twarayikoze cyane twayiririmba umunsi twicaga Samson yari yatubyemereje. Cyari cyaradusengeje none baragitambikanye aheza kubwira ngo gitondo duhurireyo. Dawidi kari karatuzengeje, kari karatuzengeje ka Dawidi nubwo shebuja katwimye ariko twaragatsindiye. Cyari cya namwe iyo umuntu aguye iriya ndirimbo turayikoresha kuko tuba twishimye. Muri kutwumva ubu rero turashaka kubabwira umugabo agomba kugira abagore 50 ku munsi akaryamana n'abagore 10. Umugore agomba kugira abagabo 50 ku munsi. Umva umugore byiza ni umara kugira abagabo 50. Umwe natakugurira akabenzi nuhaga akabenzi uzarya ifi, nuhaga ifi urya inkoko yokeje. Wanyumvise? Nuhaga ifi urya inkoko yokeje. Tuzakugira inama umugabo nubona azabimenya uzamukubita agafuni umuhambe uhatere imboga ujye uvuga ko yatembeye. Uranyumva? Ikindi nubona afite agasamu iyo sambu izaba ibaye iyawe. Turashaka ko umugabo nawe wa mugabo nubona umugore azakuzengereza uzamukubita agafuni uhatere imboga ujye uvuga ngo wagiye gushaka. Tugire abantu inama. Eyi kambaze mutabe patron ndumva mpamagaye. Hello patron. Comment ça me fait faire l'organisation? A dit que t'es moi qui accompagne le nom prêt à déterminer ça. Si j'ai le verbe à tenir Rwanda, au bout de quoi Russie? Kwawe muri Nigeria na Nigeria togo na Senegal bya na Maroc na Mauritania tumanika Tripoli tumanika Uganda tugeze mu Rwanda duhanganye n'abanyamasengesho turikwabwira ibyiza biri iwacu. Turagira ngo tukubwire ibyiza twakoze hanze. Delila uzamuhe irindi gade nitugeraho yeretse abakobwa ko ubwiza bwabo bubakwitako ko batagomba kwambara bahisha ikibero ku buryo biyandika no kwitako. Ikindi ndagira ngo mubwire ko aberetse neza kugira ngo rya jambo risohore Imana yicuze icyatumye ari mu muntu ubu mu mutwe basiga irangi bakarisiga ku ngoyi no ku munwa no ku nzara. Ikindi cya gatatu hari ibintu byatunejeje. Ubu bihugu byose dukomotsemo twabahaye itegeko ry'uko umugabo agomba kuryamana n'undi mugabo n'umugore ku mugore. Ikindi cya gatatu kitunezeza n'ibiganiro bagira. Umugore akaganira n'undi akamubwira ngo nagize ibyago undi ngo byagoke. Ubungubu narasabye kandi umwana simushaka mu bana banjye. Iryo tegeko twashyizeho bari kuzikuramo kugira ngo shebuja yicuze icyatumire mu muntu cyangwa se amagambo yanditswe mu Barewe 26 ku murwa 14 asohore ngo nange nzemera ko ibiteye ubwoba bibageraho. Bari muzi ko byagezeyo byamara kugerayo tuba dufatanyije kubateza ibyago. Nawe ubu ngubu twohereje sida yaraje haza izindi zirenze za izona na za ibora. Ubu ngubu bageze muri korona kandi nyuma ya korona hari ibindi kubera kunyuranya na shebuja. Ndagira ngo nkubwire rero ubu tuvugane hari ibintu bitunezeza. Ibintu bitunezeza iyo umugore ari kujya Nyabugogo ukamuhamagara ukikagugu uramubwira ngo nafate akamoto. Iyo ahageze mukuramukanya mbere yo gufata inkoko mubanza kuramukanya akagutamika ururimi nabyo biratunezeza. Tukanezezwa n'uko abagore turyamana nabo bakavuga ngo ni ukwikinisha. Ibyo nabyo biratunezeza cyangwa se umugore aganira na mugenzi we ngo yagize ibyaha. Ibyo byose biratunezeza.
ndagyango mubwira ngo dufite 80% abazasigara tuzakoresha igihugu cy'igihangange ubu rero tugiye gukora igiterane kuno mugoroba tubereka ibyiza biri iwacu ndagyango mubwire ngo dufite abakobwa bize bazi guteka ubu ngubu inkoko zahiye amafi yokeje yahiye mbese ahantu dukunze kuruhukira handitseho camping aho hose cyangwa hotel umubano hotel furaha aho hose nawe tugenda turuhukira ubu rero duhanganye n'abanyamasengesho turikubereka ibyiza biri iwacu ko bagomba guceza indomoro ya soro ikindi cya gatatu ndagira ngo mubwire ngo rwose umuntu twinjiye tukamusanga na vote y'umuriro 25% shebuja baremyemo twebwe tumwijana ku ijana ku buryo baryamana n'inka cyangwa ihene cyangwa imbwa ubwo rwose turabikora ikintu kitwa kuviora cyo cyabaye ni ukuvuga ngo baragikora cyane ubu rwose uko byari biri mu minsi ya Noa birashyushye n'ubu niko bimeze ndi gushaka kugusenga tugiye gukora igiterane urya inkoko urya ifi yesa zaza rya twaramwishe ubu twakoze n'amabombe naza n'ikirere kirarinzwe zana inkoko tukiri mu Egiputa twararya gatukanwa hariya ngo ku musozi Kwayo kechera. Leki mwoko. Ndo mwole ya soro. Kwa yobji. Cha, harifizo kegesi. Haja wundu mkonga wali uoksa isi. Nise komplimate. Ninde mugore wasibambiba ambara kriye tushe. Ninde mugore waziteka ta kubita gasopo. Hey. Ha, rabian. Ha. Kwiriko dokumusozi. Ho. Ngoye sasas. Kwayo byekera. Genda umbwire n'abasigaye basi. Ha. Umba hanikiniki tujya dukora ntavuze Yesu aterura abana batoya arababwira ngo nibareke bameze gutya ngo ubwami bwa nubwabo abo nabo ntabwo tubasika nyina najya areba nabi uwo mwana niwe mujye mumujyana ku buryo umwana azagira umwaka aziko ibinyumba amasafuriya n'ibiyiko yige kurumana yige no kwiba ndabona isi iraryoshye iyi si ni yacu rero umuntu uza mu ruhande rwacu twarayigabanye agomba kurya akanywa akarongora nibyo bijya imbere ubundi agaceza indomoro ya soro ha naho mete negiseransi izira ryose abigishwa be bagirana ibiganiro Yesu nashimwe bamaze kugirana ibiganiro bati nuba perezida uzaduha mwanya uri kwirukana abadayimoni ugakiza abarwayi ugakiza abapfuka abazuru uzaduha mwanya ki iyo ndi mu wa perezida mba ndi umwami Yesu nashimwe arongera arababwira ati iyo bazanye inyamaswa nini ntumvike ntayo umuryango wa Dawidi arongera arababwira ati ndetse reka mbabwire iyo bazanye abadogiteri ubuzima Yesu nashimwe noneho ashaka kubereka ko n'ubundi aruta abaperezida Yesu nashimwe ashaka kubereka ko ashoboye byose Yesu nashimwe ariko arangije noneho bamukurikira
nubundi bazi kazi aba prezida Yesu nashimwe kuko yarashoboye byose noneho igihe kiragera atangira kuvuga iby'urupfu rwe Yesu nashimwe noneho tugiye kureba inkomoko y'indirimbo abigishwa ba Yesu basohoye inkomoko ivuga ngo noneho umubabaro ntacyo nwaye kuko nzabibagirwa kwa Yesu Yesu nashimwe noneho umubabaro ntacyo nwaye kuko nzi ko nzawibagirwa kwa Yesu Yesu nashimwe Yesu yabaganisha amagambo akomeye araba abereka neza ko atazanywe n'amahoro aravuga ngo sinazanywe n'amahoro ahubwo naje kujugunya umuriro mwisi Yesu nashimwe ntabwo nazanywe n'amahoro ahubwo naje kujugunya umuriro mwisi abigishwa bamaze kumva ayo magambo bibatera ubwoba cyane arangije bati ntawaguhungiye uzakorwa n'isoni Yesu nashimwe ariringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni arangije kubabwira ayo magambo abereka ukuntu azabagororera barangije basohora indirimbo ivuga ngo noneho ntacyo umubabaro ntwaye ariko mbere y'uwo mubabaro ndagira ngo nkubwire yabanje kubereka ukuntu iyi si atari iyacu umubiri n'ubusa ubutunzi n'ubusa umubiri n'ubusa ubutunzi n'ubusa urondereza ubusa bukimara umubiri n'ubusa uzabora kudakora rwite ku kiriho n'ukwihemukira kudakora rwite ku kiriho n'ukunyagwa zigahera nyamutunzi mwisi yarakize afite icyo bita imibereho nyuma y'urupfu byarahindutse ahabya mu muriro asawo yimyerazaro Yesu nashimwe neno Imana humura amaso uriya muntu wari uri gushya umutunzi imumuye amaso areba ahantu yakagombye kuba yaragiye imwereka ahantu Aburahamu atuye imaze kumwereka ahantu Aburahamu atuye aravuga ngo gutarwa kwanjye kurabonetse kuva mbonye sogokuruza Aburahamu nyakubahwa Aburahamu aho ndi ndi gushya nyemerera wohereze nazaragira icyakora kandi ikigeretse kuri ibyo ndi umwuzukuru wawe Aburahamu agiye kumusubiza yifata mu manyanyinya ahamuganga ibyo wahawe ibyawe ukiriho none se niba ntacyo umariye wanyemereye ukohereza Lazaro akajya kubwira bene data niba azazaho undi arababwira ngumva hari abahanuzi nibatabumvira azamera nk'ukuri arongera arababwira aravuga ati none Aburahamu rero nanze kugira ikintu umarira niba ntacyo umariye mu munota umwe ndirimbe undi ngo ha burenganzira ya icyago no gutakamba igihe cyarangiye nyamutunza araririmba akabarore ijambo ridasobanutse neza asubiramo gatatu aririmba iyo ndirimbo Aburahamu ngorekeraho numvise nanjye reka nkuririmbire yagushyize imbere ibintu bibiri abugenge nguhitemo urupfu n'ubugingo biri imbere yawe ibyo yavuze izabikora mbese ko Imana itigeze igira impuhwe mu gihe cya Nowa mbese ko itigeze igira impuhwe mu gihe cya Loti mbese Zaburi te gusohoza ibyo yavuze byose ngo reka nkuririmbire n'iya kabiri nta kintu Uwiteka atakoze ngo ubone ubugingo niyo mpamvu ubona wavuga ati shinga urubanza tuburane ibyo ndega byose ubimamye ngaye indunduro y'ijambo byose byaravuzwe kandi byarumviswe hasigaye rimwe gusa tukumva aya manda Yesu nashimwe takambira Imana ubu itaraca amateka yo ntikinisha ibyayo nuko wibikinaho Yesu nashimwe Imana iravuga ngo nimuve hagati y'aba bandi kandi kongera ikavuga ngo nimugakore ku kintu cyose gihumanye nanjye nzabakira nzababera so namwe mumbere abahungu n'abakobwa ndagira ngo nkubwire
nta kuntu uzahembwa ingenieri yari gukoresha abakozi buri munsi ashyiraho akabyizi yarangiza yavuze ati nzaguhembera ikenzeni mu yandi magambo ukoranye inzara ariko iyo wahembwe yanzara yashira tuzabona uruhembe rwiza nidutaba reka mbaganirire muri rwo mumenye ibyiza byarwo mu rwifuzwe namwe tuzanezerwa nidutunda imiba tuzanezerwa nidutunda imiba tuzanezerwa tuzatambagizwa wa mugi munini Yerusalemu irabagirana tuyizenguruke ducinya kadiho turi kumwe na Yesu mwiza Yesu nashimwe neneho Yesu aganiza abigishwa be abigishwa be baritegereza bati nyakubahwa Imana nta handi waducira inzira Yesu ati nta handi inzira ni umusaraba nta yindi nzira tuzabona nta iriho haba nimwe n'ukuri nzira ijya mu ijuru niy'umusaraba Yesu nashimwe ndagira ngo mbabwire ngo iyo wavuye ahaterwa ibuye Mose agira amakenga abwira Imana ati Imana ko ngiye gukandagira ku kiraro ndi muntu cyo gukandagira ku kiraro Imana iramubwira ngo genda nugere imbere ya Farawo nzaguhindura Imana bishaka kuvuga ngo Petero abwira Imana ngo umva nubwo abandi bakuvaho njyewe sinakuvaho ariko kuko yari atarahabwa imbaraga kandi Imana izi neza ko ku kiraro ntawe ushobora kwanyura atari yo iramubwira ngo uzanyihaka na gatatu Yesu nashimye ahaterwa ubuye rero imaze kuhakandagira ni ukuvuga ngo ahaterwa ubuye ni ugusenga gatatu iyo umaze gusenga gatatu uhinduka Imana ku buryo ugera ku kiraro igihe cyo kugushinyagurira Imana igatwara umuntu bagasigana igiporoporo Yesu nashimwe ndagira ngo nkubwire ngo Stefano yari ahageze aravuga ngo bababarire kuko batazi icyo bakora Yesu nashimwe Malaki kane gatanu muri Bibiliya yanjye 3:23 muri Bibiliya ntoya haravuga ngo icyo genzoreza umuhanuzi Eliya ba Petero rero bamaze guhabwa imbaraga Bibiliya itwereka ko bahuje inama bahinduka itorero hari abantu bavuye mu idini bamaze kuva mu idini ngo ryaruhukaga isabato baravuga ngo mwasinze bamaze kuvuga ngo mwasinze Petero ngo avuga ashize amanga ati iyi ni isaha ya gatatu tumaze guhabwa umwuka wera ngo havamo 3,000 baravuga ngo namwe nimwihane bamaze kwihana no bahinduka itorero bishaka kuvuga ngo ngaho itorero ryatangiye rya Kristo twebwe turi mu madini Yesu nashimye abana bo mu Rwanda y'Iburasirazuba n'Iburengerazuba no mu majyepfo no mu majyaruguru baba abanyagaturika b'abadivantite konkuru ya leta nimwe Yesu nashimye tugiye gukora konkuru tugiye guhabwa diplome mbibutse ko diplome tuyihabwa na Nebukadineza na Farawo na Herode bajya guha Yesu diplome baravuze ngo tubigenze dute diplome twanditse ngo iki nimwanditse ko yari umwami bajya guha Sadraka na Meshaki na Abednego diplome bandikaho bavuga ngo tuzabona hehe ayandika ngo ugiye Nebukadineza ndanditse utazamye Imana ya Sadraka na Meshaki na Abednego azatemagurwe ndetse akurwe no kucyava bajya kwa Yosefu diplome barandika ngo tuzabona hehe umuntu umunyabwenge umeze nk'uyu bajye kwa Amerika diplome barandika umuntu mwamakunda ku iyiki Yesu nashimwe ndagira ngo mbabwire rero noneho bamaze guhabwa umwuka wera Petero ajya agashaka kuba mukuru kurusha abandi Imana ikayimwe migatera umwana mutoya ariko ngo Yesu aza kubabwira ati harya hanze banyita ndi bamwe ngo uri umuhanuzi abandi ngo Eliya Petero aravuga ngo Yesu Kristo umwana w'Imana ngo nanjye mwise Petero koko nzubaka itorero kuri wowe bisobanura ibuye Yesu nashimwe ubwa mwahaye kuba kirongozi Yesu nashimwe
Petero wajya kuba kirongozi berekeza noneho ku kiraro neza hanjye akanye izina rya Yesu aho niho natwe tugiye gukandagira ndagira ngo mbabwire ngo nitumara guhageriya tuzahinduka Imana ndabizi neza ko hari mwamahwa ndabizi neza ko arimo kuva mwamaso ndabizi neza ko arimo kuva maboko ariko njyewe senera nyuremo nimuhaguruke muze tugende kukaho turi dore haranduye nta buhungiro bwacu buhari hagiye kurimbuka shireho gakondo yacidorire mwijuru uharanire nawe kuzagirayo baragenda noneho berekeje ku kiraro iyo bashaka baba baratorotse Yesu nashimye mbibute neza kuramutse uvuye igitaramo ushaka kuza i Kigali ukagira kuri Nyabarongo nta yindi nzira keka gukandagira ku kiraro ndagira ngo mbabwire Yesu yaravuze ngo umuntu wese utamba mwenda w'ubukwe mubohe Yesu nashimye ku kiraro no hari inzira z'i Kigali Yesu nashimye tugiye kugira mu murwa Yesu nashimye nene ahageze mu murwa Petero aririmba indirimbo ivuga ngo yewe yewe wa musozi we mbese wiki yewe wa musozi we mbese wiki biragaragara cyane cyane kurumbara ye isayo nigiye cyayo buryamye bibura ariko reka mubwire ibyawo ugiye gukurwaho bamuraberigaho n'inzira nubwo kuterera bituruhije nubwo kuterera bituruhije umusozi mu izina rya Yesu tuzawuminuka aririmba indirimbo ya kabiri nayo isa n'iyo ubu tugeze ku musozi kandi Satani araduhiga muze duhamagare Yesu kuko urugamba atari urwacu ndi mu burwayi nzahamagara iryo zina ndi mu bukene nzahamagara iryo zina ndi mu burwayi nzahamagara iryo zina ibuke Sitefano ubwo yaterwaga amabuye yubuye amaserebe ijuru amagara iryo zina aririmba indi ya gatatu nayo isa n'iyo wa musozi munini mbese witwa iki imbe y'umugaragu Zerubabeli urapfa hose hase nk'ikibaya Zerubabeli atambuka ameze nk'iwe Yesu nashimwe neno Petero amaze kuririmba izo ndirimbo mbibutse ko na Pawulo ariho yageze bamutera amabuye Yesu ngo agendera Pawulo na ba Petero arababwira ati ko inzira iruhije uzaduha iki kirenze cy'abandi Yesu nashimwe mureke mbabwire Yesu amagambo yababwiye Yesu nashimwe Yesu yababwiye amagambo yo muri Zaburi 34:19 haravuga ngo kuko abakora ibyaha bazarimbuka ariko abategereje Uwiteka bazaragwa igihugu arongera irindi somo ryo muri Daniyeli 2:44 haravuga ngo kuko nuko ku ngoma zabo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazahanguka buzahabwa ubwoko bw'abera Yesu nashimwe arangije ababwira amagambo ngiye kubabwira nimvuga Aburahamu wumve ko uri umwuzukuru we muri za nyenyeri nawe urimo nimvuga Yakobo cyangwa se inde nawe wumve kuri we Abarema 26:42 havuga ngo nibwo nzibukise icyo gihe nibwo nzibukise zana sezanye na Aburahamu na Isaka na Yakobo Ezekiyeli 3:26 akavuga ngo nuko nzabavana mu mahanga mbageze mu gihugu cyanyu bwite Yesaya 6:15 akavuga ngo nubwo waretswe ukangwa akaba ari nta kigushimisha iyo genza gusumbisha abandi Yesaya 6:16:13 akavuga ngo nkuko nyina w'umwana ahumuriza umwana we icyo gihe niko muzahumurizwa Yesaya 49:10 akavuga ngo icyo gihe ntimuzitwa n'inzara cyangwa izuba cyangwa icyokere Yesaya 33:18 akavuga ngo icyo gihe abantu banjye bazaririmbishwa n'umunezero Yesaya 6:14 akavuga ngo icyo gihe abagaragu banjye bazaririmbishwa n'umunezero
Yesaya mirongo itatu na gatanu gatanu akavuga ngo icyo gihe impumyi zizamuka n'ipfa amatwi bizumva. Abakorinto ba kabiri gatandatu cumi na karindwi akavuga ngo nuko muve hagati ya ba bandi mugakore ku kintu cyose gihumanye, nange nzabakira nzababera so namwe mumbere abahungu n'abakobwa. Luka makumyabiri na kane makumyabiri n'umunani akavuga ngo nimwe mwagumanye nanjye kwihangana kwanjye, nange mbabikiye ubwami nk'uko Data yabumbikiye kugira ngo muzarye kandi muzanywe mwegere ameza yanjye. Samweli wa kabiri karindwi icumi akavuga ngo icyo gihe nzatoranya ubwoko bwanjye nuko nzatoranya ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli bahantu wabo bahatura babo bwite, kandi abanyabyaha ntibazongera kubabarabuza nk'ubwa mbere. Yesaya mirongo ine na gatandatu cumi na rimwe aravuga ngo narabivuze no kubikora nzabikora. Yesaya karindwi karindwi akavuga ngo narabivuze ko imigambi y'abanzi banyu itazahama. Luka icyenda mirongo itatu na gatanu akavuga ngo ijwi rivugira mu gicuru riravuga ngo nguyu umwana wanjye natoranyije mu mwumvire, Yesu nashimwe. Bibutse ko ubu tuvugana Yesu n'inkeragutabara yatsindiye isoko ryo kutugeza muri gakondo, kandi Yesu ni umugaba w'ingabo zo mu ijuru, Yesu nashimwe ndetse no mu isi. Yeremiya itatu gatatu gatatu akavuga ngo ntabaze ndagutabara nkwe ku bikomeye utamenya. Yohani cumi na gatanu icyenda akavuga ngo uko Data yankunze niko nabakunze. Ibyahishuwe gatatu makumyabiri na rimwe akavuga ngo unesha nzamuha kwicarana nanjye nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na Data. Yeremiya itanu na rimwe icyenda akavuga ngo nimuhunge muve muri Babuloni mudapfamo ibicumuro byawo. Luka gatandatu makumyabiri na gatatu aravuga ngo uwo munsi muzishima mwitere hejuru kuko ingorane zanyu ari nyinshi mu ijuru. Yeremiya itatu gatatu umunani aravuga ngo nzareza mbakuremo imyanda yose n'ibibi mwakoze sinzabyibuka. Yesaya mirongo itatu na gatanu icumi akavuga ngo icyo gihe abacunguwe bazagaruka i Siyoni baririmba ibyishimo by'ibihe byinshi, kandi umubabaro no gusuzuma umutima bizahunga. Abaroma makumyabiri na gatandatu icyenda akavuga ngo nzabitomborotse mbaguze nkomeze isezerano ryanjye namwe, muzarya ibigugu mudahe ibigugu kugira ngo mubone aho muhunika ibishya, nzashyira ubuturo bwanjye hagati muri mwe kandi umutima wanjye ntuzabanga. Yesaya mirongo itandatu makumyabiri akavuga ngo izuba ryawe icyo gihe ntirizarenga ukundi. Zefaniya gatatu makumyabiri akavuga ngo icyo gihe nibwo nzabacyura. Zefaniya gatatu makumyabiri Ezekiyeli tatu gatandatu mirongo itatu nzagwiza amatunda ku misozi yanyu ndetse n'amahundo y'amasaka. Ibyahishuwe makumyabiri na rimwe kane kavuga ngo izahanagura amarira yose ku maso. Ibyahishuwe gatatu gatanu hakavuga ngo unesha azambika imyenda yera. Noneho akaza Daniyeli ni ijambo rifite ibiro cyane. Iri jambo naravuze ntirigiye ku munzani ryawuca aho njyewe ubivuga cyangwa se njyewe ubyumva. Imana yavuze ngo izafata icyubahiro cyo mu isi. Haranditse Daniyeli karindwi makumyabiri na karindwi avuga ngo maze ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro buri munsi y'ijuru. Icyubahiro cya Obama, icyubahiro cy'abagabo bakomeye nk'abo ngo Imana izakibaka. Haranditse ngo maze ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro buri munsi y'ijuru bizahabwa ubwoko bw'abera, kandi ngo iyo ngoma nta wundi uzayihangura. Luka cumi na gatanu cumi na gatanu makumyabiri na kane aravuga ngo ariko se abwira abagaragu bati nimwihute muzane imyenda iruta iyindi ndetse muzane n'impeta n'inkweto mumwambike, mujye mu matungo murebe ikimasa kibyibushye mukibage tukirye twishime kuko uriya mwana wanjye yari yarapfuye none akaba azutse. Haza Abakorinto ba kabiri karindwi icumi Pawulo amaze kumva aya magambo niwe wanditse uru rwandiko. Njyewe uriyandika uri gusomera rwanditswe na Pawulo. Handitse ngo nuko rero bakundwa ubwo dufite ibyo twasezeranyijwe. Birashoboka ko ufite umubabaro, birashoboka ko ufite agahinda, ariko ufite ibyo wasezeranyijwe. Yesu nashimwe. Ufite ibyo wasezeranyijwe. Pawulo arandika ngo nuko rero bakundwa ubwo dufite ibyo twasezeranyijwe twiyezeho imyanda yose y'umubi. Noneho Petero nawe mu rwandiko rwe rwa kabiri ibice bitatu mirongo cumi na karindwi kubera bwa buriganya nababwiye Satani ya mitego yateze ahandika ngo nuko rero ubwo muburiwe hakiri kare mwirinde mutorya n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushika amakwanya. Ndagira ngo nkubwire ngo wifashe indagara ugatega imbeba. Imbeba ngo yo mu nzu yaganiye niyo mu gihuru zimaze kuganira imbeba iti biriya byose twemereye kubirya. Mwibuke ko ubwo buriganya Satani yabujyanye no muri Edeni abaza Adamu umubare w'ibanga. Yesu nashimwe. Ati Adamu nambwira umubare w'ibanga
ndagira ngo nkubwire ngo hari umubare w'ibanga ndagira ngo nkubwire ngo umubare w'ibanga satani nuwe gushaka Yesu nashimwe bibutse ko umugore wa Yobu yaraje umubagore umubare w'ibanga w'umugabo yaraje abwira umugabo ati Yobu wakwihakanya imana yawe ukitira kuko yaraje ko nayihakana nubundi gupfa birashoboka ariko mureke mbabwire mwa bakristo ndagira ngo mbabwire ngo ntukavuge umubare w'ibanga hari mwene wacu witwaga Samusoni Samusoni umugore akamubwira tugira ngo urankunda mbibutse ko satani yakuganiza za neza iyo umuntu muhuriye mu nzaka akubwira ngo madango ntagukunze iyo witegereje ko kubona afite urukundo ariko icyo ashaka ni ukukwica nk'uko imbeba ipfa Yesu nashimwe iyo ndagira ngo mbwira ngo imbeba wo mbyuhuru yitegereje uwo muntu atayiko se naziranye amamuzijyaho ngo tuzijyaho niyo mitwarana ubugabo iragenda koko atereka ndebe koko ko naziranye amabakoraho imbeba iragenda imaze gufatwa iyo mu gihuru yayitegereje ukuntu amaso yavuye mu mutwe irayitegereje ukuntu iri guta ibitabatu iravuga ngo sha ngo singiye kurya sinzi akajambo yavuze ngo singiye kurya inyunamabya reka mbabwire hari inyunamabya satani yaraduteza ariko icyo ashaka ni icyo ngicyo uretse ukuntu bapfureguye Samusoni bamukuramo amaso nimunyemere tugumane umubare w'ibanga kuko iyo twaguye mu cya satani aradupfuragura nk'uko iyo mbeba iba imeze mu mutego Yesu nashimwe noneho rero Pawulo amaze kumva ayo magambo aravuga ngo noneho umubabaro ntacyo ntwaye baravuga ngo nta yindi nzira tuzabona nyemerere inzira urimo ntabwo wayobye ahubwo niyo ngiyo nyemerere inzara wakwiheba mbibutse ko i Babuloni hari ibiryo ariko ntimukiyandurisha iby'i Babuloni Petero akomeza kuyobora ubwoko bw'Imana ubwo iryo torero ryavutse nyuma akomeza kubakumbuza ijuru nubwo bafungwaga kimwe nuko natwe izi ndirimbo tuzazinyuramo mbibutse ko muri prison ntabwo tuzasoma tuzaririmba Yesu nashimwe ngo Pawulo na Sila bararirimba Pawulo na Sila mu buroko barababaye cyane barakubiswe bitavugwa bazira ijambo ry'Imana ninjoro barasenga ninjoro bararirimba inzugi zirakinguka Yesu nashimwe Petero akomeza kubaririmbira intambara nyinshi n'ibigeragezo binaniye benshi kubyihanganira amaso y'abantu areba bugufi akananirwa kwitegereza ibiri imbere dore isi yacu irashira vuba ariko abatizwa babikiwe indishya ntituzongera kubabara hoya hoya tuzashira agahinda rwose turabara ritse name Yesu nashimwe neno Petero arimba indi ndirimbo ivuga ngo iyarinze saduraka umura nawe izakurinda iyarinze Danyeli umura nawe izakurinda ntutinye kuko ntutinye Uwiteka ari kumwe nawe mu bibazo mu bigerageza Uwiteka ari kumwe nawe hari inyenyeri mubona hari izuba mubona ntakari umupaka nk'uko bose babivuga ahubwo n'isangano riduza n'abavandimwe b'abamarayika aririmba indi ndirimbo nkunda cyane neno ngo Imana imwereka mu gihugu bari kujyamo Yesu nashimwe mureke mbabwire ndi imbere yanyu Imana izabimbaza iyo uri mu Mana Imana iri muri wowe aho ujya urahabona ndagira ngo nkubwire ngo niyo ugiye gupfa ntabwo bugira Imana imwereka mu gihugu bari kujyamo iwacu ngahariya ni mu gihugu cy'amahoro niho twese tuzaba guhangane tuneshe tuzagerayo amahoro ni mu busitani bwa hema weri nta murinzi w'umutekano tuzasaba Yesu niwe uzatubera umucyo aririmba kandi karimba igihugu arahagazemo si inkinzi ariko ndi iwacu mu Rwanda reka nkaririmbe kuko nitujya mu ijuru nta muhanda tuzanyuramo umuhanda tuzanyura si Kigali Ruhengeri imihanda tuzanyura
sikigali gitarama imihanda tuzanyura sikigali kibungo kaburembo nitirere Yerusalemu we Yerusalemu we Yerusalemu we Yerusalemu we Yerusalemu we Yerusalemu tuvuga niyo mwijuru yahindize icyarwamo n'abanesheje iy'isi umubiri n'umubi bitugerageza nibizongera kwibuka ukundi tugezeyo mbega umunezero nitugereyo turi kumwe na Yesu waducunguye tuzaramukanya tuti Hoziyana tuzahabwa impundu nyinshi z'abanesheje hobe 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 ari wacu mura hobe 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 ari wacu muraho Yesu nashimwe tugiye kureba amagambo abiri mwaya magambo nasomye ijambo rivuga ngo Yesaya 35 ku murongo w'icumi havuga ngo icyo gihe abacunguwe n'Uwiteka bazagaruka i Siyoni Yesu nashimwe ngo bazagaruka i Siyoni bafite ibyishimo kandi ngo umubabaro no gusuhuza umutima bizahunga Yesu nashimwe iri jambo ndagira ngo turisobanureho gatoya kugaruka i Siyoni i Siyoni reka tuhageranye no kwa Rubangura ni mu mujyi w'Imana ariko ubu none ahangaha turamutse rwigamba gutumiye ukajya muri Yeriko ukareba amazahari akakubwira ngo urye icyo ushaka unywe icyo ushaka yarangije no kukwambika ikamba ry'ubugingo wakwishima ndetse wakwishima ariko ni kwa Rwigamba birashoboka murasangira ku meza amwe ariko ni kwa Rwigamba mureke mbabwire Yesu nashime tuzishima turi gusangira n'Imana tuzaba twambaye n'ikamba ry'ubugingo ariko ndagira ngo nkubwire ibyishimo byacu hari ahandi bitaragera Yesu nashime tugiye kureba ijambo ryanditswe muri Luka 6:23 haravuga ngo uwo munsi muzishima mwitere hejuru tugiye kuganira ku ijambo ryo kwitera hejuru Yesu nashimwe ndagira ngo Petero icyatumaga ariramazira ndirimbo bari muri prizo kandi aricyo gihe itorero ryavukiye kwari kubakumbuza iby'amaso n'amatwi atumvise Yesu nashimwe uwo munsi muzishima mwitere hejuru kuko ingorane zanyu ari nyinshi mu ijuru Yesu nashimwe ndagira ngo iri jambo turireho mbere yo gukomeza Nena iri jambo rero impamvu rivuga ngo tuzishima twitere hejuru kuva ku mana hari imihanda itatu tuva mu murwa w'Imana ahangaha bita Siyoni hari imihanda itatu i Yerusalemu i Yerusalemu mbibutse ko yamazu Yesu yatubwiraga ngo kwajya atari amazu menshi ari i Yerusalemu ntabwo ari hariya hari haravuga ngo nabare 26 cyangwa se ni Yesaya 35 ku murongo we icyo gihe abacunguwe n'Uwiteka bazagaruka i Siyoni turashaka gusobanura i Siyoni ni Yerusalemu ntabwo ari hamwe ahubwo hari imihanda itatu iva i Yerusalemu ijya imihanda itatu iva i Siyoni ijya i Yerusalemu iyo mihanda ikozwe n'izahabu n'ifeza nyinshi Yesu nashimwe noneho mureke mbakumbuze ubwo turi kuvuga ku murongo wa nyuma ahangaha tuzishima tukitera hejuru umunsi tuzatuvuye gukora defile bibutse ko mu birori byose nkunda defile y'abasirikare iko gihe tuzaba twambaye nka Yesu inkweto n'ikanzu n'ingofero ndetse no mu birenge hose tuzaba dusa kandi uko azasa niko tuzasa bibutse kandi ntagikurikiza abagihari Yesu nashimwe noneho icyo gihe rero nidusohora i Yerusalemu tuzasohora mu uwo muhanda Yesu atwereka amazu yacu Yesu nashimwe iyo nzu hanze ngo hateye igiti cy'ubugingo buri shami ryeri yacyo mbuto noneho icyo ikintu cya mbere hano mu isi turi gutera ngo haleluya ndetse abenshi ngo mudukanguriye abana ariko ndagira ngo mubwire ngo tugiye kuyitera tweruye Yesu nashimwe nitugera mu mazu yacu uzareba iyo nzu amaso atigeze niba hari amazu meza twabonye nta nzu imeze nk'izo tuzabona icyo gihe Yesu nashimwe icyo gihe rero nibwo tuzatererereyo tweruye Yesu nashimwe amaze kukubwira ngo dore inzu yawe Yesu nashimwe bibutse neza ko
uzakingura utera haleluya nureba sarukundo itegu utera haleluya nujya muri deputera haleluya nujya mu bindi byumba utera haleluya nenonge nyuma y'inzu iyo nzu hari robine sheshatu Yesu nashimye robine sheshatu robine ya mbere ikozwe na n'ubuki ya kabiri ikozwe n'amata ya gatatu ya mbere n'ubuki ya kabiri n'amata ya gatatu ni fanta ya kane n'amavuta yo guteka ya gatanu nayo kwisiga ya gatandatu n'amazi y'umugezi asanzwe aho hose niko uzajya uteye ufungura n'ubona bije utera haleluya mbibutse ko ya mavuta wa mukecuru yerekwaga burya akomokaga kuri ayo mabine yacu turi mu ijuru uriya mukecuru ari mu ideni Yesu nashimwe tugiye gukomeza kwa Petero Petero abwira abigishwa ati mureke mbabwire Yesu namara kumva ijambo rivuga ngo birarangiye azafata ikayi ahagarare mu kirere ntabwo azagera ku butaka tugiye gushungurwa hasigara amasaka tugiye gushungurwa tuvanemo inkumbi intwari zigiye kuboneka tugiye gushungurwa bazahamagara ayo mazina buri muntu yitaba izina rye niwumve ibyawe ritavuzwemo uzamenye ko ibyawe bishize ukazazamagara amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo nziko nzumva izina ryanjye nkitaba Yesu nashimwe nitugera kwa Aburahamu abamarayika nabo ngo babajije Imana ubwo abamarayika babaza Yesu batumugeni azazanye nawarabasubiza ati nimwihanganye kukama kanzu y'umukwe nakaruzwa tuzagenda mu mihanda y'izabu hagati y'amabuye yitwa ya siti tuzarangurura tuti oziyana tuzabwa impundu nyinshi zabanesheje Yesu nashimwe nitugera kwa Aburahamu ya myenda izamanuka ize kwa Aburahamu Yesu nashimwe nimara kugera kwa Aburahamu tuzambara Aburahamu mbibutse ko ni perezida wacu mu ijuru kugira ngo Aburahamu abone ikamba ry'ubuperezida Imana yamukoresheje egizami igihe yatangaga umwana we iramubwira ngo ubaye sekuruza perezida amwita sekuruza amahanga ndetse na Yakobo nuko nawe afite igarade ry'ubujenerali mbibutse ko na Mariya afite igarade ry'ubujenerali mbibutse ko n'umukobwa wifite afite igarade ry'ubujenerali Yesu nashimwe ariko noneho ikigeretse kuri ibyo biramaze atujya imbere niba tubona bazavuga abamarayika ati ngabo baratabarutse ningeriwe nzamuhobera uwo mwami nzamuhobera mbonye na za nkuvu baradukumbuye aho badaca baradukumbuye aho badacumura igisigaye ni kimwe no kumva imanda cyangwa ntaririgare ryanjye ijuru baradukunda kandi baradukumbuye Yesu nashimwe nitubasatira b'abamarayika b'abarwanyi bazatera ikorasi bavuga ngo n'umugabo nange ndamwemera abandi bo mu rundi ruhande bavuga ngo izina rya Yesu koko n'umunara muremure abo mu bitugu ubwo ntabwo bazarekera bazakomeza babyiniyongiye ab'inyuma nabo bavuge ngo twarabakumbuye turabasengera turabasabira ngo Imana ijye ibarinda bene data turabaramukije mu izina rya Yesu Aburahamu namara gufatana na Yesu ndagira ngo mbabwire ngo Yesu azaba yiteye umwitero azafata umwitero we aduhanagura amarira ningeri we nzamuhobera uwo mwami nzamuhobera mbonye na za nkuvu baradukumbuye aho baradukumbuye aho badacumura igisigaye ni kimwe no kumva imanda cyangwa ntaririgare ryanjye mu ijoro baradukunda kandi baradukumbuye Yesu nashimwe.
ubwo abantu bose bazanira mu gituza cya Yesu bakozaho umwiteo azanagura amarira noneho ikigeretse kuri ibyo ruka 24:28 yatubwiye ngo nimwe mwagumanye nanjye nanjye mbabica ubwami nk'uko Data yabumbikiye kugira ngo muzajye kandi muzangwe mwegereye ameza yanjye Yesu nashimwe noneho rero kizakurikiyeho tumaze kuramukanya tuzicara turye uburambure indirimbo ya 2021 nimwe muzo gushimisha Imana Yesu nashimwe tuzicara turye nitumara kurya Imana ifata ijambo ivuge ngo dore abo mvanye muri ya maraso yanjye murukumva ukuntu tuzaba tumeze Yesu nashimwe noneho rero Bibiliya ntabwo itwereka iminsi tuzahamara ariko Bibiliya yerekana iminsi tuzamara isi yose turi mu mazu yacu Yesu nashimwe 2021 nuhagera umbwire ndagira ngo mba kumbuza ijuru Yesu nashimwe niyo mpamvu bari abasore wumvishe basohora indirimbo ivuga ngo umubabaro nta kintwaye Yesu nashimwe indirimbo rero umugabo ari gushaka ku gice cya gatatu wenda reka amavuge indirimbo ya 2021 muzo gushimisha Imana ku gice cya gatatu iravuga ngo ndagira ngo mbakumbure niba mwarabonye defile y'abasirikare nta kintwaye perezida kugira ngo uku agushye muri bari abantu bakora defile abakora defile n'abakoze ikosi Yesu nashimwe bibutse ko turi ku ikosi Yesu nashimwe Yesu nubwo uzatwijyanira yanze ko hari umuntu uzakora ikosa agafata abatarakoze ikosi akabashyira mu bakoze ikosi ndagira ngo mwene Data dusomere ku gice cya gatatu Yesu nashimwe adusomere ku gice cya gatatu ababwira ukuntu Yesu nashimwe dusomere igice igice cya gatatu cy'indirimbo ya 2021 twe nabera bose tuzacungura tuzacuranga inanga turirimbira umwami Yesu tuzanywera n'amazi y'uruzi rwiza dusize urupfu Yesu nashimwe reka mbasobanurire rero iriya ndirimbo niyo tuzakoresha icyo gihe Yesu yaravuze ngo nta kizaba ntakimenyesheje intore zanjye havuga twe nabera bose tuzacuranga inanga turirimbira umwami Yesu tuhanywere n'amazi y'uruzi rwiza dutsinze rupfu n'amakuba abamarayika nibo bari kuririmba iyabo nimukomeze mutambuke nimukomeze mutambuke nimukomeze mutambuke kuko mubaye ubwoko bwa Kristo nimukomeze mutambuke Yesu nashimwe bibutse ko Yesu azaba ari imbere akurikiranye na Aburahamu Yesu na akurikiyeho Mariya n'umukobwa w'Ifuta Yesu nashimwe bibutse neza ntabwo birayerekana ururimi tuzaririmba ariko tuzaturuka ku Gisiyoni Yesu nashimwe iyo defile tuzayikora turi ku Gisiyoni kitari tuzadukoresha tuzazivana kwa Yesu hariya neza tuzaruhukira naho tuzazikura kandi buri muntu azaba azi gucuranga kitari ngo twebwe nabera bose tuzacuranga ku gice cya mbere havuga ngo bana mwijuru abiringiye umucunguzi tuzaherwa ibintu byinshi tuhanywere n'amazi y'uruzi rwiza dutinze urupfu n'amakuba nimukomeze mutambuke nimukomeze mutambuke Yesu nashimwe imibabaro izashira Yesu nashimwe ariko hari ijambo navuze riremeye rivuga ngo ubutware n'ubushobozi n'icyubahiro buri munsi y'ijuru ndagira ngo mbabwire ngo ririya juru rizaza nitwebwe tuzaba turi ku isonga nta uzaridukuramo nta uzadukorera kudeta ndagira ngo nkubwire nubwo wakwemera umubiri ukakuvaho nubwo wakwe Yesu nashimwe ndagira ngo nkubwire ngo nende w'inzara ntake dutwaye bari baguze umubabaro ariko wireba inzara wireba ubukode ariko kwa Data iwacu gakondo harahari Yesu nashimwe ndagira rero ngo mbakumbuze ahandi ho narangije kwavuga tuzahabwa amazu Yesu nashimwe ariko hari agatekerezo numva nshaka kubabwira
ako gatekerezo na gatekerezo kabi umusaza umuzungu yavuye iburayi araza ageze mu Rwanda n'umugore we ntibabyara igihe cyo gusubira iburayi kigeze noneho umugabo abwira umugore ati ngo bashatse umukozi ababera mwiza uriya mwana ko mukunda tumuhite umugore ati nta mwana nari kubyara bari kunyubanga uriya mwana warete nkamwandika mu irangamuntu yanjye nkamujyana nkazamuraga n'ibyanjye akambera umwana ntiyongeye kwitwa umugaragu undi ati koko uko mukunda niko mukunda yewe mwana uremera ko tutazongera kukwita umugaragu kwitwa umwana wacu tukakujyana umwana aranezerwa nk'uyu munezero turi kuvuga hano yes ubu turi kuvuga satani aduteze amatwi none amaze kunezerwa umugabo ati yongeye ngikanombe gukatisha iyange tike ni iyawe n'iyange n'iy'umugore umugabo akatisha itike ahereye ku y'umwana amaze kumwambatika atatu arategeze mu rugo atari kufite ikibazo ntabwo mwamanye itike y'imbwa yanjye nawe nkazayijyana baramuhakanira ati indege zacu ntizigendamo imbwa arazabwira umugore ati imbwa yanjye igiye gusigara yandagaye none mbigenze nte aho kugira ngo isigare yandagaye bayikubita ishakisha bayikubita ndayiha ikinini cya senelegite nimara gupfa asigaye nyama ayiha ikinini maze gupfa ayishyira mu isanduku ayishyiraho agatambaro abwira umwana ati mwana ubu saa kenda ziri kubura iminota icumi kandi iyo minota icumi turagenda tujya i Kanombe wowe jyana muri cya cyo bujugunyemo uze tugende umwana akizenguruka inzu satani atari ku wundi mwana we uzakira aryama iyo mari ingana icyo koko wowe manuka nugera hakurya gasya tuzamuke umusozi kandi ntuhambure utararenga imisozi itatu umwana yiruka kibuno mpamaguru umuzungu arahamagara amubuze bibiri ndenge aragenda umwanzi nakubakure umwanzi nakubakure torero umwanzi nakubakure umwanzi yakubakure uruhande yesu nashimwe harunda abandi basaza babiri barihana umwe ngo yari afite isina nyinshi akunda kwenga inzoga undi musaza nawe arihana iyo umuntu amaze kwihana rero akajambo nasomye kavuga ngo nubwo waretse gukangwa noneho wa musaza ufite isina abantu batatu bajya inama bati tumwice tuzakama ziriya sina n'umugore we tumucyure umunsi wo kumwica burya rero imana igiturengera koko yo ntabwo igitungurwa none umusaza ufite ibijumba bitatu urazi ko amashyiga aba ari atatu bibiri abiseseka inyuma ikindi kimwe agishyira imbere none baza kumwica ari batatu ngo hari saa munani none umuhungu ajya mu bitabo arasoma umusaza nawe arasinzira none ba bantu bagiye kugera ku rugo bumva umuntu ari kuvuga ati abwira babiri ngo nyuma y'umusigaye aho ngende numva umuntu uri kuvuga abanza bakiri maso akigera ku idirishya yumva umuhungu ari gusoma imana rero kuko ari imana ifite inzira nyinshi zo kurwana ibyutsa wa musaza ngo ariko byari nuko utabihinduye wa musaza ahamagara wa mwana ngo yemwa undi ngo karame byari nuko wabibonye undi ngo reka da sinakubwiye ko kimwe kiri imbere ibindi bibiri biri inyuma umuntu wari uri ku idirishya ati ariko se buriya mbonye abwiwe n'iki ko ngeze hano ahavuze ngo kimwe kiri imbere ibindi bibiri biri inyuma arirukanka ngo shaka uriya musaza arasunga ni ukuri avuze ibintu ntiyagera ahavuga ngo kimwe kiri imbere ibindi bibiri biri inyuma ntabwo mwicaho nange nzihana imana biramurengera umusaza wa kabiri rero hari akandi kajambo twasomye ngo imigambi y'abanzi banyu ntizahama yesu nashima ntibashake yo barashinze igiti kera kandi ufite akarimbo kavuga ngo bazagutega amagini ngakuvura inzoka zo mu nda yesu nashimwe noneho umusaza wa kabiri nawe umwana w'umwamamira igiti urebe ko imana izi guca inzira amaze kumira igiti kijya mu muhogo kiritambika abaganga baraza barapima babura indwara b'abadogiteri abasirikare baraza barapima babura indwara umwami ati umwana wanjye kuva ijisho ryavuyemo kandi agakira urukonda n'abadayimoni cyangwa se n'imigereko nimwihute mw'abasirikare mwe muze kwiruka mwicemo imitwe cumi mundebere abavuzi ba gakondo bariruka baza kugeraho noneho ku musaza wa kabiri rero yihana yari afite abagore babiri umwe bamutegeka ko agomba kumuta amaze kumuta undi mukuru nawe ngo nanjye wari wanyanze nanjye mvira mu rugo
umusaza aragenda afata inzu y'uburushyi akajya yitorerwa n'umufungo w'ibijumba. Hari abantu batunzwe n'umufungo w'ibijumba ariko bibereye mu Mana. Yesu nashimwe. None rero b'abasirikari baraza bati wa mugabo yaravuze ati nikanga kuvura kariya kagabo ahantu hacumba umwotsi nikanga karavura ariko nikanga mugakubita. Bajye bafite imigambi ibiri ati niyanga kuza ndaturamukubita. Bacyagira ati mugabo sohoka. Umugabo agira ngo ni umuturage ngasohoka ry'ikijumba. Ababonye aragikabura aragita ati nyabanya kubahwa mureke mbanze nkara ngo wikaraba ngwino ngwino hano aragenda n'ivu ryose ngo urajya kutuvurira umwana w'umwana undati ndamuvura nta n'ubutu bicurane nzi bamukomye urushyi ati ndamuvura ari baramwiruka umwami aturamvura undati ndakuvurira araza n'ubwoba bwose bamwereka aho umwana aryamye ku gitanda ijisho ryavuye mu mutwe. Arangije ariko njyewe ntabwo mvura hari umuntu ndeba arakinga umwami aguma inyuma y'urugi n'abasirikare abasohora araza apfukama imbere y'umwana ariko mu gupfukama aranafite ubwoba. Ariko icyo nakubwira cyo umuntu yafite umubare w'ibanga dufite umubare w'ibanga Yesu nashimwe. Arapfukama avuga ngo Mana ya Aburahamu Mana ya Isaka ageze kuri Yakobo aragwa aguye agwa hejuru y'umwana amuguye hejuru ibirutsi birazamuka bikubita igiti igiti abona gitungutse mu kanwa n'amaraso arahanagura afata cya giti arakitegereza abamenye ko ari giti cyari kirimo umuhogo arahanagura uruvata amaze guhanagura umwana aramuhagurutse aricara izisho riragaruka arangije akomanga ku rugi akomanze ku rugi umwami arakingura aravuga ngo nimuhe umwana igikoma. Umwami yihutira kureba aho umwana yicaye amaze kubona yicaye umwami aramwitegereza amaze kumwitegereza ahamagara abasirikare ati muze hano nimwihute muzane impeta mubanze impeta Yesu nashimwe. Mubanze impeta muyimwambike impeta isobanura amasezerano uzasome neza n'Imana yaravuze ngo mwihute muzane umwenda urutindi muzane n'impeta Yesu nashimwe. Impeta isobanura amasezerano tugiye kwambara impeta Yesu nashimwe. Neno ngo muzane n'impeta ngo muzane umwenda urutindi muzane n'impeta muzane n'inkweto n'ingofero Yesu nashimwe mumwambike kandi arangije aravuga ati kimwe cya kabiri cy'igihugu ndakiguhaye. Yesu nashimwe. Tugiye guhabwa gakondo yacu nimunyemerere mwo kuva aho Yesu nashimwe. Nimunyemerere mwo kuva hagasatsi kuko tugiye kugera muri gakondo byaba bibabaje tuguye ha Abisirayeli baguye Yesu nashimwe. Imana ibahe umugisha kugeza ubu ngubu abagabo turwana nabo ni bariya bariya nibo bakoresha bariya abagabo mwabonye iyo bageze mu muntu amaraso yarahinduka yumva ngo umuntu yaviyoye iyo wumva ngo umuntu yaryamanye n'inka yumva ngo umuntu yaryamanye n'ihene niba abagabo bamwinjiramo bariya abagabo iyo bakugezemo bakongerera ubushyuhe baba abagabo nabonye n'abagabo babi cyane n'abajepe n'ingabo za Satani ariko ziriya ngabo ntizibatera ubwoba uwabatsinze arahari bigeze gufata umukobwa ngo ari barindwi nk'uko nababwiye amazina yabo biriya niko ivuga ngo Yesu ageze hakurya y'inyanja ngo abantu baramubwira bati iyo nzira irapfuye hari umukobwa watewe n'abadayimoni barindwi gukubita abantu Yesu ati nimumundeke aramusatira uwo mukobwa ngo araza amwikubita imbere amaze kumwikubita imbere aramubwira ati uje kutwica igihe cyacu kitaragera Yesu nashimwe. Uje kutwica igihe cyacu kitaragera none tubabarire mwumvishe abo badayimoni ukuntu batinya izina rya Yesu tubabarire utwoheze muri ziriya ngurube Yesu ngo arababwira ngo toka ngaho nimugende mwinjire mu ngurube ingurube ngo zinagurira mu nyanja Yesu nashimwe. Ubundi ngo hari n'igihe Petero na Yohani bakizaga arwaye mu byakozwe n'intumwa noneho akiza abarwayi noneho baraza abapfumu n'abakonikoni bati muduhe k'ubwo bushobozi noneho Petero ati ubushobozi ntitubugurisha noneho ngo abo bantu batega amatwi Petero na Yohani uko birukana abadayimoni ngo mu izina rya Yesu muvemo nabo baragenda ati mutuzanire abarwayi barwaye amashitani kandi bakorera Satani bati mu izina rya Yesu muvemo. Petero avuga na Yohani ngo abadayimoni bakiruka ariko ngo baza kubahindukirana batendese aba ni abasambanyi n'abarozi ubundi batwirukana mutwirukana muri bandi babasubiramo
ngo babategeka kujya batabura intumbi bagatungwa n'intumbi bishaka kuvuga ko Satani tirwanya bo barwanyaga Satani kandi ari ara Satani bishaka kuvuga ngo baravuze ngo Yesu turamuzi na Petero turamuzi na Yohana ubundi mwebwe mutwirukana muri bandi bishaka kuvuga ngo kugeza Yesu umugaba w'ingabo zo mu ijuru aziranye n'abadayimoni aho nahaye ijambo rivuga ngo nimubareke birwanire kuko baraziranye ndagira ngo mubwira ngo Imana nta mbaraga igusaba kugira ngo umufashe kurwana Yesu arishoboye reka tuvuge ku mugaba w'ingabo z'igihugu cyacu cyangwa se tuvuge umugaba w'ingabo w'igihugu cyacu ndagira ngo mubwire ngo nta mbaraga gusaba nubwo yanyumva ntacyo yantwara nta mbaraga gusaba icya gusaba ni ugutanga amakuru sankara ntakagutera ubwoba Yesu kuko baraziranye Yesu nashimye arishoboye umugaba w'ingabo zacu ntambaraga zawe ashaka icyo ashaka ni ugutanga amakuru gusa wamara gutanga amakuru afite ubundi buhanga afite ubundi bushobozi Yesu afite ubundi buhanga afite ubundi bushobozi icyo Yesu agusaba ni ugutanga amakuru Imana ibahe umugisha Yesu niyo mpamvu yavuze ngo icyubahiro cyanjye sinzagihunga hari nawe yavuze ngo mbahaye ubushobozi n'ubutware ariko aranga itavuga ngo icyubahiro cyanjye sinzagihunga bibutse ko Yesu ari urwana ku marembo Bibiliya itwereka neza ko uwitwa Yesu ajya kugera i Yeriko kandi yari yahagabijwe n'Imana ngo yabonye marayika aravuga ati ese uri umwe mu banzi bacu cyangwa uri umwe mu badutabara marayika amubwira ati ndi umugabo w'ingabo nje kugutabara ariko yisomye hakurya gatoya hakwereka ko ageze Yeriko ngo Imana imugira inama y'ukuntu arakandagira arazenguruka Yeriko bishaka kuvuga ngo Yesu ni urwana ku rurembo kururemba imbaraga zawe n'izanga n'izaharwana niyo mpande Imana yabwiye Petero ngo uzanyihakana gatatu ariko ningohereje umufasha umwuka wera uzashobora gutambuka kukirwa Yesu nashimye Yesu yabwiye babandi ngo mbese ni byiza babandi yahakanye katazi Yesu neno yasubiyeyo bwa kabiri avuga ngo ni byiza kubumvira kuruta Imana cyangwa nimuhitemo ndagira ngo nkubwire ngo wowe nanjye dusaba umubare w'ibanga tugakandagira ku kiraho dufite umubare w'ibanga iyo ufite umubare w'ibanga muri we uburi Imana Yesu nashimye mbibutse neza ko umubare w'ibanga tuwuhaga mu gihe bikomeye niyo mpamvu mu byashyuwe 3:10 hatubwira ngo nimwe mwagumanye nanjye nzakurinda ikiyageze kugiye kugerageza isi yose ariko abantu bazahabwa kugira ngo Yesu abarwanirire ni abantu barangije kwiyandikisha mu gitabo cy'ubugingo mbibutse neza ko ubu Yesu afite ikayi y'abari kwandika bazabyara itorero icyo gihe cy'akarengane azabarinda Yesu nashimye ariko abazarinda n'abari ku marembo Imana ibahe umugisha murakoze kuko umugaragu wawe uvuye imbere zawe kukaraga barukiwe bikunze bamwuzuza ukamwongerera kugira ngo wongere abwice abandi icyo ababwira ndakwinginze ngo umwari uri bumvira ijambo ahindukire yuzure umwuka wera mugabo wumvira ijambo umubyeyi wumvira ijambo ahindukire kubera ko Kristo ari cyo ashaka maraso ya Kristo umwuka wera uganze ku bantu bawe mbaraga z'Imana ziganze tegeke byose bikumvire hindisha umushyitsi bitavuga Imana abantu bawe ubasukaho umwuka wera kandi ubakure mu mwijima wazane mu mucyo turakushimye turakubashye kwari twateye intambwe tuza kuriya mwene data ariko turakwinginze ngo mu mugisha utagabanyije kandi ni ukuri usizakuye tumusabiye imbaraga n'uburinzi n'ubutabazi biganze kuri we twizeye kubyumvise kandi twizeye ko hari icyo ukoze urakoze kubyumvise amahoro y'Imana abanetege byose urakoze amena turabashimiye mwese abari bakurikiye Ifunguro TV amahoro y'Imana abane namwe nk'uko mwabibonye rero twumvisha amagambo menshi kandi meza Imana iganira natwe muri iri jambo ikoresheje umugaragu w'Imana ndifuza ko buri muntu wese yagubwa neza kandi agafata aya magambo y'Imana agashaka password agashaka umubare w'ibanga akegera Imana akabana nayo kuko iki ni igihe cyo gushaka Imana nk'uko mwabyumvise iki ni igihe cyo kubana n'Imana iki ni igihe cyo guhendahenda Imana iki ni igihe umuntu wese agomba kumenya neza
icyo Imana imushakaho kandi akamenya abo arwana nabo abarebo. Imana ni umugisha mwese mwadukurikiye rero, nimugubwe neza, amahoro y'Imana abane namwe, ibiganiro byacu byo nibihoraho. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza. Bye bye. Murakoze cyane, Imana ibamugisha. Yego. Tugira amagambo akomeye, ubutumwa bwiza Imana yasize ku mutima wanyu, Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo nongere rero mbabaze umuntu bakeneye, hagize umuntu wagukunda akifuza kumufasha gusenga, akifuza kuganiriza, ndifuza kukubaza, uraboneka? Imana ibahe umugisha. Ijambo ry'Imana ntabwo rizanirwa kubikwaho intonga. Bibiliya iravuga ngo nomara kubyumva ntubigire ubwiru bwawe. Imana ituma Yesaya ngo uzagende ubabwire nubwo ari ab'inzu y'abagome ntibazakumvira. Ariko mu ruhande rw'abana b'Imana, uwanshaka yambariza ku numero za telefoni. Ni 0 7 8 25 39 510. Wakumva nkeneye akambariza ku izo nomero ya mbona, Imana ibahe umugisha. Yego. Imana ibahe umugisha cyane.